Uzi ko uyu munsi ari wo ugezweho ugiye gusenga? Ngaho senga turye. Uvuze ngo senga vuba vuba turye kandi Turashize none. ntutinde, dore abantu barisonzeye. Sawa, ntarebe, reka senge, ndi kumva hari abagiye kuvamo umwuka. Urumva kano kaguryirane, ndikubwiye ko agiye kuva mu mwuka. Senga vuba vuba, se uvane amagambo aho ngaho. Ese Eri we, ntabwo wakora ibintu utabanje gushondana na so? Buri gihe ni uguhora mutongana. Ngaho gira vuba vuba uceceke aho ngaho. Mana igira neza, Mana irengera amatafu n'amagenge, Mana urengera ibisambo, urengera abarozi, Imana n'abapfakazi, nongeye gushima ko wabanye natwe ukaturinda, none ukaba uduhaye ibyo kurya, izina ryawe rishyirwe hejuru. Reka nizere ko no kwa Tom babibonye, kubera ko Tom agira umururumba nk'uwa papa. Turashize none. Ariko nyine Mana, nawe ndagushimiye ko uraza kubibaha, kandi n'ibi tugiye kurya uze kudutera imbaraga, Mwami Imana. Papa ndi kubona afite ikibazo cy'umururumba ukabije, ari kusengesha ku mbaraga, ariko umugereho Mwami Imana, umugabanyirije inzara, nushake Mwami Imana umuhe nko kwiyiriza icyumweru cyose atabona ibi biryo, nibwo yashyira ubwenge ku gihe. Rero Mana. Wa mukaritasi, wa gicucu, wa kigoryi we, ubwo uri gusenga cyangwa uri gucyurira so? Uzi ko nakubyaye sha? Uretse mu kanya ndaza kukwereka isengesho nirirangira.